Amazina yanjye ni Dorcas, nkaba ndi umucuruzi. Ncuruza icyayi, amandazi, ndetse rimwe na rimwe n'igikoma ku bakiriya banjye. Ubu bucuruzi ntacyo butwaye pe. Gusa bisaba kumenya uko ukorana n'abakiriya batandukanye. Bamwe muri bo aba ari beza, nk'ubu wenda niba ngurishije irindazi rimwe ku giceri cy'ijana, hari ushobora kumpa inoti ya 500 ubundi akambwira asigaye nkigumanire. Ariko hari abandi bakiriya bagorana pe, ndetse hari n'abagorana kurusha abandi. Sinzi niba nshobora kubita abantu cyangwa se irindi zina. Hari bamwe bansuhuza uko bishakiye. Dorcas, ngwino uduhe icyayi cyangwa tukikumenemo. ngwino twigurira icyayi. Amwe mu magambo bakoresha usanga ari ayo gutesha umuntu agaciro, bishobora no gutuma ucika intege pe. Abashaka kuntereta bo ndabahakanira. Uyu munsi noneho ntawunkoraho, ariko rimwe na rimwe hari ubwo bashaka kumfatirana, ugasanga ntabwo ushobora nko kunama batagize icyo bashaka gukora. Nk'ubu nshobora nko kunama hari uwo nshaka gusukira icyayi, najya kumva nkumva umwe muri bo ari kugerageza kunkorakora mu buryo budakwiye. Noneho nabyanga, bagatangira kuntera ubwoba, bavuga ngo ninabemera ko bankorakora, ngo baraza gukwirakwiza ibihuha mu bakiriya banjye, kandi bamparabitse bivuze ko natakaza akazi kanjye. Rimwe na rimwe hari igihe bambabaza, munyihanganire. Bashaka kumbaza nk'ikibazo rwose kidakwiye. Nk'urugero, mbese muko nta kintu uri bumpe uyu munsi? Nta kintu uduha? Nkababwira ko ndi kwicururiza hano gusa nta kintu mfite. Ntibiba byoroshye na busa. Amagambo baba bakoresha ashobora gutuma wumva neza uwo munsi nta kindi kintu ushobora gukora. Rimwe na rimwe iyo ndi gutaha, ngorwa no gutwara ibikoresho byanjye. Hari nk'igihe haza nk'umuntu ashaka kunkora, muri uko kunyiyenzaho ntabwo nshobora gushyira hasi ibikoresho byanjye. Hari ubwo rimwe na rimwe mpitamo kubireka bikagwa hasi nkemera icyo gihombo. Igihombo gikomeye kuko ari akazi ndambirijeho. Rimwe na rimwe biba bigoye pe, ariko aha niho honyine nkura amafaranga. Tuba tugomba kubinyuramo gutyo. Tuba dukwiye kwishakamo imbaraga kuko ubuzima buba bugomba gukomeza nta kundi. Wenda umunsi umwe kubw'ubuntu bw'Imana nzagira akandi kazi keza kanarushijeho. Ariko kuri ubu none se nakora iki kindi? Ubu bwoko bw'ihohoterwa rishingiye ku gitsina bwafashwe nk'ibisanzwe, haba ku barikora n'abarikorerwa mu muryango mugari. Abakora iryo hohoterwa ntibakurikiranwa, ndetse n'abarikorerwa ntibaritangwaho amakuru cyangwa ngo basabe ubufasha.